Nibyo, nyuma y'igihe gito umukinnyi w'ikipe ya APRfc atagaragara mu bandi bakinnyi yahawe ibihano bikomeye kubera imyitwarire itari myiza igiye kugaruka gatanu kuri gatanu. Nanone ku ruhande rwa Rayon Sports ibintu ni ibicika mu byishimo byinshi, dore ko amakuru abari menshi mu kipe ya Rayon Sports. Amakuru ari kuvugwa nuko umunyamakuru Kazungu Kereva yasesenguye ikipe, bamwe mu bakunzi ba Rayon Sports bakaza gutungurwa. Uraza kumenya byinshi ku byerekeranye n'izi nkuru zikurikira. Turibanda ku makipe yombi ariyo APRfc ndetse na Rayon Sports. Tukwibutsa ko uyu munsi habayeho imikino ya shampiyona isozwa, aho AS Kigali byarangiye itsinze ikipe ya Bugesera igitego kimwe. Nako ku rundi ruhande tujye kwanzika ingingo imwe ku yindi uko amakuru byifashe. Ese yasesenguye kubihe? Ogera ntabwo afasha Serumbogo kugarira, kandi aba yamufashije mu gusatira. Umusesenguzi Kazungu Kereva yavuze amakosa yose ari muri Rayon Sports ku buryo nagikozwe vuba bazisanga barwanira kutamanuka, kandi intego ari mu matsinda. Uraza kumenya byinshi kuri izi nkuru zikurikira. Dushyikire ukanda subscribe kuri iyo buto itukura kare no kunzogera kugira ngo utajye ucikanwa ujye ubu wa mbere mu babona ibiganiro byacu tuba tugushyiriho byizwe kandi bizira ibihuha. Gatanu kuri gatanu kuri iyo buto itukura ni ingenzi, ugakanda n'iryo jambo subscribe niba utarayikora. Icy'ingenzi, Imana ikomeze ibashyigikire mu by'umukora wawe wakoze subscribe. Kwanzika rero ingingo imwe ku yindi uko amakuru byifashe. Umunyamakuru Kazungu Kereva ufite uburambe kuri Radio DC wabaye n'umuvugizi wa APRfc yatangaje amagambo akomeye avuga ko Ogera atajya afasha Serumbogo nyuma y'uko bigaragara ko busatirizi aba yamufashe ariko akaza kuvunisha. Bamwe mu bakinnyi ba Rayon Sports bakaza kurekipira imipira y'imbere bayijyana muzamu. Inako iki kibazo umutoza Zirifani atagikosora ikipe Rayon Sports kazisanga ikibazo cyarabaye kinini, n'ugasanga ikipe Rayon Sports itangiye kuri intsinzi. Byizewe neza ikipe Rayon Sports ivuga ko ikipe Rayon Sports irimo umwuka mwiza, nako uyu munsi bakomeje imyitozo bitunguranye. Mushobora kumva Zirifani yabikosoye neza cyane kuko ni umutoza urimo urakora akazi gahambaye mu kipe ya Rayon Sports. Tumukomera amashyi nk'aba Rayon kuko yadukoreye ibintu byiza cyane, adutsindira APRfc Gasogi United nuko, ndetse n'indi myitozo ikomeye ikarishye irimo gukorwa n'ikipe ya Rayon Sports myiza kandi yumutse iri kumutsa abakinnyi nka Ruvumbu. Wabonye ko urwego asigaye ariho ruteye ubwoba cyane. Nanone kandi ku rundi ruhande agerageza guhuza abakinnyi ba Rayon Sports, aho hari havutse imyigaragambyo mu bakinnyi ba Rayon Sports aho byari bitewe n'umuzamu. Aha akaza kubikemura neza nk'umuntu w'umugabo. Tumukomera amashyi menshi cyane bitamanje byakomera, akaza kuganira n'umuzamu uko ibintu byifashe situasiyo bakayanaliza neza fresh. Ni nako mu kipe ya APRfc hamaze iminsi ari kuvugwamo amagambo menshi, aho biri kuvuga ko iyi kipe yaba abafana bayo bari bakoze imyigaragambyo nyuma y'uko batsinzwe n'ikipe ya Rayon Sports. Nanone ku rwego bakiri hasi cyane biza kugaragara mu mukino wabahuje na Gadika, aho ikipe banganyije kimwe kuri kimwe. Ikipe ya APRfc bayahagije, kandi ikipe yari ifite abasimbura bane gusa ndetse n'umudogiteri bari bamutiye mu Rwanda. Byari ibicika abafana ba APRfc babyishimiye, kandi bari batanze amafaranga yabo bitabira umukino wahuriyemo. Nako ikipe ya Rayon Sports ibirimo kwitegura imikino nyafurika, aho bizaba ari ibicika. Ikipe ya Rayon Sports noneho yatsinze, abafana tuzaselebura dute? Bamwe batangiye kugura amafirimbi bazajya bavuza mu mihanda. Njyewe niboneye abanyonzi mu muhanda barimo guselebura uyu munsi, kandi ikipe ya Rayon Sports
bakinye ibaze ikipe Rayon Sports niza gukina bizaba ari ibintu byoshye cyane bimeze neza gatanu kuri gatanu ikipe Rayon Sports nayo makuru yaririmo kuvugwa muri iyo kipe ndetse bakomeje n'imyitozo nk'ibisanzwe dore ko ibintu ari wane muri ikipe yambara ubururu n'umweru kwihanganisha abafana ba APRfc dore ko batishimiye imisaruro bamaze babona muri iyi minsi bavuga ko ikipe yabo idakomeye nyamara ikipe ya APRfc yakoze uburyo bwose mu bishoboka n'ibidashoboka izana abanyamahanga bashoboye aho barimo kuyereka umusaruro nyuma yuko batari bamenyerana ibintu bizakomera noneho ishampiyona yo mu Rwanda kandi kuyibona mu yindi sura kuko izabiryoheye ijisho ndetse yatangiye kuryoha cyane kuko abafana batangiye gushabuka nyuma yuko yari imaze imyaka myinshi ibishye kubera uburyo abafana bari bacecetsemo ukuntu ariko ubu nibicika nkuko bisanzwe nkuko muri kubibona kuri page zikomeye aho bamwe bari guterana amagambo ugasanga ari ibintu byiza cyane nkandi mashampiyona asanzwe kuri uyu mugabane nyafrika ari wo mupira mwiza twifuza ushimisha abafana ndetse ikipe ya Musanze FCS kwagira tutayivuzeho ese ikipe irakomeye bamwe barimo kumbaza muri comment bati ikipe ya Musanze irakomeye nibyo wabyumvishe neza ikipe ya Musanze n'urutare kuko iyi kipe yatsinze ibitego 4 Etoile de l'Est ku gitego kimwe ku bitego byiza cyane ikipe ifite abanyamahanga bakomeye yaguze mu mpande zitandukanye nyuma yuko yasoje iri ku mwanya wa 11 ibi bikaza gutuma abayobozi ba bo mu mujyi wa Musanze bafata umwanzuro wo kugira ngo iyi kipe bayikomeze wongeramo intwaro zikomeye zihatana ku rwego mpuzamahanga zaza zihatana n'ikipe ya Rayon Sports n'andi makipe akomeye nka APRfc dore ko shampiyona yo mu Rwanda yabaye ibindi bindi Police FC yazanye abanyamahanga APRfc zana abanyamahanga n'amakipe mukunda nka Rayon Sports yaragarutse ibintu nta bibazo birimo shampiyona barahinduye bayizina rya Premier League aho bazacutswa mu minsi mike bizaba ari ibicika dore ko ikipe batangiye abaterankunga gukomanga muri aya makipe kugira ngo batangire ba booking imyanya kugira ngo bizabafashe kwamamaza ibikorwa byabo nk'ibisanzwe nibyo tugushimira aba wakurikiranye kino kiganiro duhe subscribe kuri buto itukura kanyuze kunzugira kugira ngo tugicikanwe n'ibiganiro bitandukanye tuzadugushira umunsi ku munsi tukubwira ko turaza na video itaha tukugezaho andi makuru arabagezweho arimo gutrendinga ku binyamakuru bitandukanye makuru y'imikino kuri politiki na diplomasi ku rwego mpuzamahanga tuzaza tukugereho rimwe na rimwe gatanu kuri gatanu tuzatuhabaye amakuru yizewe kuri Opi Magic TV n'ibisanzwe niyo ibikugezaho ibiganiro bitandukanye by'imikino cao cao mugire ibihe byiza.